yitwa Rayon Sport muri no minsi abasaza bayiri hafi urumva niyo abagore rwose yaraye ku mugoroba karavera byigaragaje muri Esperance abantu barya ibikoko barya ibanura ahubwo ati nzakomeza kubashyigikira turaje tubigarukeho turabigarukaho ubwo rero iyo abagabo irahagurutse irahagurutse gato cyane mbere yuko umbwira imyitozo ariko banza umbwira imyitozo kugira irakora imyitozo ku mugoroba irubavu ku isaha 10 Ya ubwo ni nka déclassage. No yino. Ko bari buze ko bavuye mu rugendo barakora imyitozo itafanye. Ni bagurutse satanu urumva? Baragera we n'amasa. Cyangwa amasaha 3 n'igice cyangwa 4. Amasaha 8 n'igice ya saa 9. Urumva? Ni barangiza bageze bageze bikapu kuri aho baza kuryama kuri hotel. Nziza itari yayindi. Itari yayindi. Mureraza kubiri muri hotel. Itari yayindi. Yiyubashye. Yiyubashye. Hari yirubavu. Hari yirubavu. Imwe muzikomeye. Ubundi kera biryamiraga hirya andi njya kumashuza muba masera ni mama nsera ariko ndavuga ubu ngubu iyo yabasaza kera aho wigi yajyaga yigira hirya kuri za Brasil ariko ari anabana indi hotel nziza nyine niyo bajyagamo kubera ko baravuga ati ikipe igomba kwitarura n'umujyi batagira n'iki abagenyi bagakoza amaguru mu mashuza kitagira n'igisimbuka kigatoroka urumva ubwo rero irabirira ubavu Rayon Sport muri hotel nziza cyane Gisenyi ko numva hari bucu wambaye Gisenyi sinzi ko abantu baza kubona naho baryama urumva amacumbi yakije bimeze nabi gato cyane mbere yuko ukomeza ikipe uratumbwira barahamagara abafana muri ku rwego rwa fan club baravuga bati fan club n'abakunzi ba Rayon Sport baza tuzakorana umuganda n'abaturage bo mu karere ka Musanze umurenge wa Muko ubwo barahaguruka mu yarubika bajye Musanze kugirango baza gukorera umuganda babafatira bageze Musanze mu murenge wa Muko akagari ka Mbura Buturo umudugudu wa Mugese iyo ni ibikorwa rero n'ukuri sanze baragira bati guhaguruka ni saa 12 za mu gitondo barahagurukira kuri station ya Centrale ya Nyabugogo hanyuma bakavuga bati nyuma y'umuganda isaa 5 top bazahita bahaguruka na bote zabo n'uburimiro berekeza urubavu bajye gukarabira urubavu bati kandi ebwana bati turashimira cyane abakomeje kuba hafi y'ikipe yaba abahoze bayobora Rayon Sport special team n'amafani club n'abafana kabisa ba Rayon Sport bati turasaba buri mukunzi wa Rayon Sport wese ahari hose kugira icyo akora kugira ngo imyiteguro igende neza kanza akanyenyeri 172 ubwore n'ubutumwa kabisa guturuka mu buyobozi bwa Fan Club Rayon Sport. Ha, urumva ko abafana bo abahamagaye bari koroshe. Baba bayiryamyeho. Aha. Urumva? Wari ugikomeza rero ku ikipe umbwira uti baramanutse. Aga prime karita yari. Ibyo yakoze. Bagiye bamwenyura bavuga bati n'amutsinde match. Urabizi ko Kevera avuze ati mwe mushaka nandi ariko nako tugiye gushaka atatu. Yarabivuze ejo. Urumva? Yego. Imyitozo irangiye ku mugoroba w'ejo urabivuze rwose urumva ubwo igisigaye ni atatu bagiye gushaka ariko leyo imanutse yiteguye ivuga ati dushake amanota ibyo bikarangira kubura hasi kubura hejuru kuko irayakeneye iravuga iti ibyo bya deribi birimo biravugwa iyo match itegura ya peri ntabwo abareyo kubabona utatsenze Rutsiro biragorana Rutsiro nayo irakubwira ngo nutararuguze iti Ejira bari bitatu. Ya hamaki. Hamaki. Rutsira ari kuza uko nawe nyivuga ati kwita iki umuntu azagura azagenjira nicyo kunywa. Ye bafite mutera ngo nawe. Ngo bazesa. Umuri skor nawe. Urumva? Ejo nawe na Kenzimana sinzi ahantu yancikisha. Kenzimana bitatu. Ya gafaranga. Tu yafaranga nako tuye tukwamaza bya binyobwa. Ye kinyobwa nako ubona ko twagiteza imbere rwagi ya Rutsiro yonyine. Tumikomba guhamagara n'inshuti yawe yego kamuga akakizana urumva ubwo rero Rutsira yiteguye Rutsira avuga ati amanota 7 turi dufite turi imbere yareyo kandi tugomba gushimangira ko tugiye imbere yayo reka ikavuga ati turamutse dutsinzwe na Rutsiro ni ukwica deribi turaba duhombye mutangaza agira nka kubaza ni Gatera Musara cyari wa wundi Gatera icupa ni yari Gatera utera bareyo Gatera ajaga bavuga bati inigira hano urumva Gatera ngo ngo amazi minsi aryamye mu kivu
urumva ntuzya zavumbuka nawe kangabareyo nago rukuba kangabareyo barabizi iyo bakigera ari utangiye kumanuka kuri amazi yasebeye urumva uje zafunda ukinja mu kya kirere iyo gihumetse mu nabe urya bitego iyo ntansinzi yerukayo bazubareyo ya kangabareyo mutangazaje uko insinzi rero rya irubavu ikiyero gukora nokunganya yanganyije na Marine 2022 Irutsiro yamanutse yagaritse. Irutsiro yamanutse banganyije. None bagira uti gatatu amazina y'itosi. Itarya ibicenye cyane. Iramuyigarika. Rero igiye nabi mu kirere kirwa. Tezeri yatereye bitatu. Igiye mu kirere kirwa bugagihumeka nabi. Urabirya. Leyo rero mu manuka rwose. Nibwo umuvandimwe mujote wanjye kaje mu yakoze agatitira ati Leyo bayiroshye mu kimu. Kode mawe ni mara. Ata tezeri yayiroshye mu kimu. Eh none na uravuga uti Leyo sport igende yikandagira. Ejo ushobora kureba nabi. Iyo utamanutse gikomando. Kamanuka abantu wamanutse na za bote wa mugari mvuye guhinga mu Muganda. Utawabareyo. Ntawumvise avuga ati njye nanishyiriyemo komedi niyumvira. Mpaye guteri kuyirama. Nibyegeranye. Nibyegeranye. Wiyegera i Kigali. Urugendo rushobora kuzaba abana rurerure. Bashobora kuzaba baravuga bati. Kuko ubundi baba bati nidutsinda tujya gukomere piyara. Urumva? Yego. Ariko bashobora gutsindwa bakamanuka ubareyo. Kigali. Mutangaza ni Rayon Sports ubona yo kwitwara neza Robertinho abantu bagiye bakunda kuvuga bati nawe uburyo uri gupanga ikipe Robertinho nshaka kubura uwa kera nawe uravuga uti amayeri mucunge ariko hari n'igihe wigeze kuvuga uti nabwo ntabwo arabona igihe mu muhe igihe ariko noneho ejo bundi nyuma yo gutsinda agasogi hari agatakitike yatangiye kwika ubu azi uriya muwinga sinakubwira ari umuhanga Basila niba ari Basila Lindes. Wow, ni kina na gari witwa nde wa Basane. Basane. Eh, ni muhanga. Ni muhanga. Sibyo? Mhm. Eranga yaratagira fitness cyo cyumweru ndizera kamwitayo. Sibyo? Mhm. Sefu niba to muzamure nivu. Zana Richard cyangwa zane Paplay. Keva suri ku mwanya we. Keve Muhiri. Ase nusubira ku munani. Eh. Hanyuma Paplay akine abakaseri babiri. Kuri za rutsiro na za gasogi gute? Wenda vya vuga mimi nini chubati na gasuti. Ubwo ikipe wovuga uko nyumva. Kadime yaje mu insamu. Oya na namuhindure. Eh. Nubonye jo igitego yatanze wowe. Cheers. Kandi rero yaratsinze kimwe kuhuza. Ariko nyiri cyo yatanze nako. Iyo se cyagiye. Nako cyagiye mu rwose cyari cyo. Umuntu wese akora amakosa. Ariko nako uruhindagura abazamu tanga zanjye nabyo kuza mu zamu da. Ariko namagaje rero yamutanze. Niyo mpamvu yanamukize ku Rwanda. Hanyuma Kadime ntacyazo. Eh, umurenga fiti na umurenga. Eh, nawe ntabwo ari yereka bari ku makorosa ari imiriro ganishuru. Ganishuru amwana amaze kunanirwamo nawe banze yitekeje. Akemu ntabwo umweme. Oya nari numwiza bari kurenga banze yitekeje. Ariko sahora yindagura mutanze. Oya ni koze oya. Umutoza utagira 11 yawe. Ni macha gasogishwa ko yaramunaniye kubera pressure. Imunaniye se ni yavuyemo. Nindi kana ategura derby. Ntategure nyine bugingo siwe mukinyise wa mbere. Ah ah ntabwo mutegura. Ashaka none se ko yarananiwe match ya gasogi bivuze ko bugingo. Kugira ngo bugingo ashiremo umwete kuri match ya derby azaba ari hatari. Sibyo. Ahubwo namushiremo ahashakire. Asubira inyuma nago yazagaruka mu mutwe. Abare bahita batangira mu mutwe bavuga ati ni cyambo. Ubwo uravuga kuri gatatu ahashire ganishuru. Abe anashyiraga pressure kuri bugingo wake. Igitekerezo. Eh ni igitekerezo cyanjye ariko. Vinde shaka utacyumvikana nabari. Yewe ndaprefera ko nashyiramo bugingo wake. Ushobora guhura na Rutsiro. Yagize match mbi. Ushobora guhura Rutsiro mwenye wa wundi witwa Jean Claude. Nta ba winge fite. Oya Rutsiro Jean Claude, uramuzi? Rutsiro ndamubona wabaye. Akamubikomera bigufu bye urabizi ko Rutsiro yajyaga iyo yajyaga ajya mu kibura umubiri we niwe mubiri ukomeye uzabaze muganga witwa Rutamu yamuvuye. Iyo umukozeho ameze nk'igikeri umubiri we. Ni wa mubiri ukomeye iyo umugonzo ashogonga umuntu agaje. Ngo mubiri wameze nk'igice. Ntoneza kandi Rutsiro yabwiye yatubwiye twari kwari kumwe cyaje nivuza nanye nakoze accident. Rutsiro yambwiye ati njyewe najyaga mu mazi mu gitondo urumva? Mhm. Najya kuroba mu bwato saa 11 za mu gitondo. Nkongera nkava mu bwato mu mazi mukuru wa mu mazi. Saa 11 igeri z'umugoro.
neza ibyo nibyo azazana mu kibuga. Oya, yagiye ku amazi yari yamaze kugufata ku mubiri buriya, icyo niyo mpamvu ubona umubiri wawe ukomeye. Ugenda ukaba nk'urubura. Urumva? Rutsira rya kugonze. Ubugingo wake mayikwiye kubaca ku ruhande rw'ibumoso. Nta kibazo, ubona rutsira nta mushyira mu mubiri wazamutse. Kandi ijuru ni umwanya ariko arababayikaga, n'ijuru aratinya cyane, ari ukuntu atinya maca. Nyamaraga n'ijuru bagomba kumwitondesha umuntu ashobora kuzagera muri sandamoro maca ikamunana yapera akiri kare. Kandi ijuru ugasanga nta forme nawe afite. Aha. Ubwo umutoza arareba uko abiringaniza igitekerezo cyawe, uravuga uti ganijuru niwe wakibanjemo, hari niwe wakakibanjemo, njyewe wakakibanjemo. Aha. Hanyuma mu mutima wa defense Omar Nyingi wari tayari na Mabure, niba arakoze aramanuka se, ntabwo nageze mvugishe ko ashobora kwarayikoze, ko nabonye batitekeye nayo nyine batigeze bataka, ubwo ashobora kwarayikoze batigeze bataka, azashaka bataka. Eh Mabure ubwo yataba hari mu hinuza yakina master cyangwa akabanke ko kabanke ni wagiye bakoresha kuri match nyinshi, nawe mu defenseri wundi nawe yaje akashako biringaniza, ariko Mabure ngo urabona mwitoze ejo yarayirimo nabo. Mabure yakora amakosa nkayo n'umwana w'umutaramu, umwana warya wahariye mu ruturusu. Yes, hanyuma hagati mu kibuga rero Majari wa Sugo si muterekamo ni Majari wa kuri gatandatu imbere ukakira muhireka hirekefe ku munani urumva imbere papley papreni yo ukifuzamo papreni tu miliyoni nini kwarataratu defend ibitego yatsindaga mu magaju nine hano keve baza muhuze keve kofura acakubara zite papreni nabo ni igitego kimwe kimufunguriza ibitego bizaba byafungutse no kuri za deriba zabitse. Aha, papreni ukeneye ku 10 harisha uruhande rumwe azizi basane sane urumva. Aha, uruhande rw'ibumoso elanga erenga kanga cyangwa se wawe wa muhundi abanyamahanga ucunge batarenga, reka tubanze tubare munyezamu yaya arimo kadimi ma unuza mudefense rifari unuza nganye omari nga arimo omari nyingi urumva. Hanyuma imbere yabo gato Majari warahari ni batatu papure mushyizemo bane ushyiramo basane batanu bahenze bari ubwo ngo unuza aravamo unuza elanga elanga aravamo harajyamo haji mutoza aramwemeye kine n'ikipe yavuyemo none mu gusimbuza haji wakiniye rutsiro haji yakiniye rutsiro arayasa arayizi ni wabo gisenyi agombaga no kwigaragariza imbere y'ababyeyi kwereka ko yakiniye rutsiro akanereka umutoza uri buze kuba wamuhamagaye umunsi ko ari tayari ko ushobora kuba yanamuhamagara ari tayari aramuhamagara aramwemera ubwo rero urumva ubwo mu gusimbuza rero kuri benchi mu gusimbuza iyo benchi iriho Bagayogo sibyo iriho urumva Fisto subyemera Fisto agomba kuba ariho iriho Rishari na Elanga wamwataka narakira hamwataka ari tayari Faringanye agomba kujyaho ntiyakinnye Inyanza no muri tizi uramubona arimo Faringanye agomba kujyaho abanyamahanga batandatu muri banga ni abahe abanyamahanga batandatu ni umuzamu Pasia ni Erenga Kanga babiri ni Bagayogo batatu ni Rishari bane ni Faringanye batanu abandi bandi hondoka bakaba basera umugo b'abanyarwanda wina n'uwo mu defense arasho kugijyaho bakaba batandatu sibyo bani sera umugo urumva ni n'uwa mwana Sindi Paul ari mu ikipe y'igihugu niba aragiye ubwo ni Fisto wa mwana wundi yaragiye na sefu ubwo nyine twamushyize benshi aho yaba yiriwe iyo ni yo reyo yajya kuri benchi na cyose nawe yabariho ni nabakabange bashatse umwe bamuterekayo cyo niyo benchi rero Rayon Sport ijana ariko mutangazaji atanga imuru zavuga ati gatera Musa amazi y'urubavu mugende mwikanye kire ari kinjiyemo nabe kirubavu kiragusebye komba kugera ariko kubita umusaraba ukavuga ati inshallah rutsiro harya ari yatsindwa igikomeye kibi yakoze ni ukunganya rutsiro rero rimeze neza ubwo rero Rayon Sport ni amanota ikeneye kabisa Robertinho nawe bamuhaye warning baramubwira ati Robertinho ibintu byawe byo gukomeza mu mateka no kuvuga ngo watsinze ngo watsinze ngo za yanga ngo watsinze Gor Mahia ibyo byihorere bari bigezweho uvuga iby'iki gihe ubu ni Robertinho mushuti wanjye se Bwana Roger perezida yatangaje yagize gutya nawe yagira ijambo imbere y'abagabo haravuga ati nkanjye perezida bwa mbere w'ijwi ugeze ngo uza mbere uzakuryumvisha inshuro ya mbere tugatereke mu reka tumwumve wari mu muhango wo kwakira ikipe ya Rayon Sport y'abagore kwa karabiranza mutere shimira rwose ikipe
Ubwo rero reka tumwumve ari byo yavuze, twumve rwose bimwe mu byo yagiye atangaza. Roger ufite inkoni yo kubara Rayon Sports n'icyo nasaba bareyo nabareyo, mwumve ijwi rye nyaboneka mwari mutaramu mutazamusitaraho mvuga ati uyuze ijwi n'iriki sawa. Reka tumwumve. Ubwo rero nkuko umuyobozi wanga yabivuze, yavuze ko kwa gatandatu dufite urundi rugamba, muze tujye gushyigikira basaza bacu tubabe inyuma nkuko yabivuze, tubaha amafaranga ariko amanota atatu aba yayo itunganye neza. Nibe nimo hari ifoto ye mfite nunze mbyikorereho, turaje tubitunganye neza kabisa abantu nibagira ikibazo. Yes, kabisa nuko nguko, ariko ndana no biri kuba tayari. Hanyuma rero mutangazaji ni Roger, kuri ubu ngubu ufite ikipe urimo urayobora mu buryo bw'agateganyo, yategura amatora ndetse nakomeze kugenda afatanya n'abareyo gake gake kugira ngo bakomeze kugenda babiringaniza neza, ikipe ikomeze kugenda ibitwaramo neza mu gihe itegura kuba amatora yazaba. Ariko mukubwira ko mu cyumweru gitaha bitazagutungura, mvuze ko ku bintu by'amatora ya Rayon Sports ndetse mubwira n'ushobora kuyijyamo. Yego, reka tumwumve, ndabona byatunganye, ndabona byatunganye. Natangira tudabonshimira Imana yuko yabaninze mwese mu kibuga mukamwavuyemo, nubwo ari senario zagiye zibaho ariko mwese mwavuyemo muri amahoro, so twabanza gushima Imana. Ikindi tugashimira abafatanyabikorwa bacu ari Esperanza Motel yatwakiriye uno munsi, ari n'umufatanyabikorwa wacu mukuru witwa Skol nawe badufashije mu kutwakira. Ikindi nkababwira felicitation, tuza kubasura ejo, hari ibyo mwatwijeje kandi koko mwabigezeho, so felicitation kandi mwatweretse ko mushoboye, igisigaye ni twebwe tugomba noneho kubajya inyuma tukabafasha uko dushoboye kose. So mwakoze cyane, mukomeze mukorane umurava kandi ikindi hari ibyo twabemereye, ndibaza ko byatangiye kubageraho, niba bitaranabageraho birarara bibagezeho. N'ibindi twabemereye twabasezeranyije muri iki cyumweru cyiza, nabyo rwose ibyo twabemereye bizabageraho ku gihe. So twabashimira cyane kandi mukomeze muhatanire guhesha ishema umuryango wa Rayon Sports. Nanababwira iyo kuraje mujyane muri shampiyona, duhatane kandi murabizi ko tugomba gutwara ibikombe byose bikinirwa kuri muri iki gihugu. Ubwo rero nkuko umuyobozi wanga yabivuze, yavuze ko kwa gatandatu dufite urundi rugamba, muze tujye gushyigikira basaza bacu tubabe inyuma nkuko yabivuze, tubaha amafaranga ariko amanota atatu aba yacu. So murakoze cyane kuri iki gikorwa kandi tubari inyuma nk'ubuyobozi. Yes, ngo rero ni Bwana Roger kuyobora umuryango wa Rayon Sports muri iyi minsi, ni Vice President, akaba rero ayoboye by'agateganyo. Mutangazaje ati bareyo mujye irubavu gushyigikira ikipe ya Rayon. Iryo ni ijwi rye rwose, mugabo utagira amagambo menshi ariko make, nanjye ndatunguwe kuba yavuze noneho. Ariko nabo bakunda kuvuga cyane mu ruhame, iyo baza ko ari mikoro bamutunze nini ko kumva ngo banamugerageje biranga ku ruhande, badutubwira ibibazo by'ikipe ati muramenye nabi byo navuze hari abirahagije abareyo bajya gushyigikira ikipe. Iyi ni kuvuga ngo muri aniversaire yiwe umbwira ati aguruka nawe ugira icyo uvuga kuri aniversaire, ati ndabashimiye kuba mwitabira aniversaire yanjye. Ariko kumubaza ikibazo ku kindi, uyu muhungu ni umuhungu nzi kera sha wa muntu we. Ubwo rero nuko nguko nibyo muri rubangura twajya tugendana, numva yari bazi na wanjye. Hanyuma se mutangaza aba bagabo n'abo bose baraza kuba bari rubavu bose bariyo baramanuka
aha ko nabareye rero bari tayari ubwo urumva rero bamwishije Jaevode murewe nabonye avuga ati wa mugende mu hatubere Jaevode rwose biraza kwambiye biringaniye bitu eh yesu ubwo rero no Lyon Sport ni kumunsi wejo irubavu izabicakirana na Rutsiro tuzagaruka kuri iyi match cyane ko tuzayibakurikiranira nge na mutangaza gituzaba tuyireba tuzatubireba turebe ko rwose uko Lyon Sport izabyitwaramo ndetse tureba ko niba koko igiye kugenda yitegura na derby dore ko ari byo bigeze ndetse na gaterera mu Fonsa hageze yateguriye Rutsiro yiwe dore ko ari ikipe nshasha azamutse mu kiciro cya kabiri ubwo nibyo ngibyo twaba tuvuze kuri Lyon Sport ibindi byose Foste ejo zaburi rubavu mu gitondo nanjye ndabanirano ariko cyangwa se ndiyo ubwo turaza kuba tubikarukaho mu cyane mu gitondo cyejo ibya Lyon Sport rero nibyo ngibyo